ugasanga uri umupasiteri nk'ubu mbafite urutonde rw'abapasiteri abantu birwa bandegera kandi bakama n'ibimenyetso bifatika bamwe noneho nk'abananabazi noneho abapasiteri ugasanga birirwa bari abana reka sinakubwira mu maroje sinakubwira ugasanga yigize akaraha kajyahe n'ibiki uretse ko ndi gusenga Imana muri uyu mwaka ngo imbaraga hari Imana izankoresha ngashyira abantu hanze bamwe mw'iyi minsi mu gitondera nta nubwo ari wowe uzabuha ntabwo nagusinge ni Imana kuko hari abantu bikabije abapasiteri bamwe inzo abo ndabazi reka nkuririmbira akantu uzakoze isoni zondyarya ziyoberanya mu itorero kuririmba ziraririmba no gusenga zigasenga urumva Imana izabakoze isoni nk'ubu nzabapasiteri nge nzabapasiteri nge ndabazi ndimo kubabazwa no kubona umushumba amamagara akamwe ati umwana wanjye naragukunze izo nyigisho mo wigisha nanjye ubwanjye ndi umushumba mfite imyaka 40 ingahe warampuguye pe waranyigishije ibyo bintu byankoza ahantu nasanze nanjye urugo rwanjye rwari rufite ibibazo kubera izo mpamvu ndetse hari n'abandi bakristo bajyaga baza kungisha inama nkabura izo mbaha ariko mpaye ibisubizo byo nzaha abakristo banjye ati yawe utakabaye ufite iyo misatsi nakagutumi kibaza bivuze ngo we ntabwo agakiza areba akagakiza dufite mu mutima ntabwo arebye agakiza kari muri Bibiliya arebye agakiza k'idini doctrine y'idini itandukanye n'agakiza Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasoje mu izina rya Yesu ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tugahurira hamwe tukungurana ibitekerezo ku bintu bitandukanye kandi abari ibiganiro byiza nkuko mumaze kubimenyera biba birimo inama n'impanuro n'ukurikirana iki kiganiro tugiye gukora bwa mbere muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020 ndavuga bwa mbere duhuje abantu benshi ngo tubashe kuganira uri buze gukoramo ibintu byiza kandi byinshi ndi kumwe rero n'abantu batandukanye ahangaha nazanyemo abavuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo nazanyemo abapasteri nazanyemo umunyamakuru w'umusesenguzi cyane cyane mu bintu bya Gikristo byo twese turi buze kugenda dufashanya ngewe rero murabaze kumenyera ni Joel Sengurebe ni wa muhungu wanyu n'ubundi tumenyeranye kuyobokamana TV reka rero naba ngaba buri wese agenda twibwira kugira ngo mubashe kumenya ngo ni bande tugiye kuganira turahera hano ku ruhande uyu nguyu unyegereye niwe nababwiraga ni umunyamakuru w'umusesenguzi icyo avuga n'izina ibindi byo ngira ngo ubwo nabirangije nitwa Isa Noel nshimye cyane abakunzi b'Iyobokamana TV Imana ibamugisha murakoze cyane ni evangeliste niyo nagira Eliane cyangwa mama Mignone nkuko mubimenyereye nanjye ni Pastor Habimana François Yesu aduhana umugisha Ndamukunda Patrick ndi umuvuga butumwa abantu umunyamakuru mwabyumvishe rero abantu tuzanye urumva ko turagiye tuvanze harimo umupasteri harimo umuvuga butumwa akaba n'umunyamakuru harimo kandi umuvuga butumwa akaba n'umuntu ukunda gufasha cyane cyane imiryango inyigisho zengira ngo abantu benshi baba barazikurikira nubwo atari zo tugiye kuganiraho nonaha ariko kandi burya abari muri domaine zose nk'umuntu uba uri hafi mu ruhando rwa gospel tukaba turi kumwe rero n'umunyamakuru n'umusesenguzi n'umuyobozi w'ikinyamakuru cya Gikristo kiri gukora ibintu byiza cyane cya impinga.com ni ibintu byiza cyane rero turi buze gufatikanya bigende neza Isa ndakwakiriye cyane muri iki kiganiro Barakoze cyane Joe wenda bahita natubwira noneho na topic tugiye kuba tuganira kugira ngo abakunzi b'Iyobokamana TV nabo barusheho kuryoherwa no kuyumva icyo tugiye kugarukaho nonanga yego bakunzi b'Iyobokamana TV icyo tugiye kuganira icyatumye mpuza aba bantu kugira ngo tuganire tugiye kuza tuvuga ku bumwe bw'abakristo cyangwa ubumwe bw'amatorero ubumwe bw'abantu b'Imana ese burahari ese niba budahari biterwa n'iki ese byagenda gute kugira ngo buboneke ni bene ibyo ngibyo tugende tuganira n'ibindi bitekerezo biri buze kuza bishamikiye kuri iyo ntego rusange niyo ngiye tugiye kuganira Isa Yes mwabyumvishe rero no kugaruka ku bumwe bw'abakristo bw'itorero muri rusange bw'abantu b'Imana mu gihugu cyacu binyuze mu nzego zigiye zitandukanye hari amakorari hari insengero hari abakozi b'Imana abapasteri
hari n'ibindi bikorwa bya gikristo bitaramo bigenda biba. Ese koko hari ubumwe? Nicyo kintu turi buze kuba tugenda turebera hamwe rero. Wenda twatangira tubaza Evangeliste Patrick, ubona ubwo bumwe buhari muri izo activity, muri izo nzego zose z'iyobokamana mu Rwanda? Tubashimire cyane ko mwadutekerejeho ku Iyobokamana TV. Ni televiziyo ikundwa kandi itanga ubutumwa bwiza. Turabashimiye ko mwadutumiye. Ni ikibazo cyiza cyo kwibaza kandi cyasaba n'umwanya munini, bitewe n'uko ni ikintu gishobora gutanga umusaruro cyangwa kigafasha imitima y'abantu benshi. Iyo urebye wenda turi kwinjira mu byanditswe byera, ukareba ubukristo, ukareba abasenga, amatsinda akorera mu nsengero zitandukanye, ukareba neza, mu by'ukuri usanga ubumwe budahari. Kandi ubumwe bwagomba kuba imbaraga zagomba gufasha itorero. Niyo mpamvu usanga rimwe mu matorero cyangwa muri Afurika cyangwa mu Rwanda hataboneka n'ibimenyetso n'ibitangaza byinshi mu matorero. Dufite insengero nyinshi, dufite abakozi b'Imana bafite amazina akomeye anatandukanye benshi, ariko ugashaka umusaruro ayo mazina cyangwa amatorero ukayabura. Mu Rwanda ho usanga tugira amatorero agira amateraniro menshi, abagira amateraniro 2, 3, izo bizazo, ugasanga resulta zigaragaza ibyo gusenga zikaba biterwa n'iki, no kuba bikorera mu mbaraga zitari zo. Muna bumwe buhari babukorera hanze y'ubumwe. Ikintu cyakorewe hanze y'ubumwe ntabwo kigira imbaraga, no gutatanya imbaraga. Rero ibintu bikoreye mu bumwe bwo bigimba. Icyo rumbajije kimwe cyo ubumwe bwo nabuhari, ndibuza kwisobanura ko ubumwe bwo nabuhari, yaba mu matorero n'amadini ndetse n'abasengera ahantu hamwe, mu makorari, mu bahanzi, no mu banyamakuru ba gospel, usanga nta ubumwe buhari. Rero ko gutatanya imbaraga bakorera umwami umwe no hari ikibazo. Ubumwe bwo nabuhari. Wenda reka tubaze Pastor François, kucyerekeranye n'ubumwe wowe ubibona gute? Reka duhere twe kubanza kureba amatorero muri rusange, imibanire y'umudugudu umwe ku wundi cyangwa se yitorero rimwe ku rindi ry'ibunaka. Reka turebe muri urwo rusengero mo imbere hari ubumwe. Wenda duhereye ku rusengero mo imbere, ku bakristo bari mu rusengero, ubumwe ubona ntabwo. Kuko ubumwe buba ahantu hari urukundo, kugira ngo abantu babumwe nuko baba bakundanye. Ariko uzajya kumva mvuye hagati mu rusengero, pasiteri ahora yakira abantu bagiranye ibibazo, bashwanye, ngo umwe yavuze undi nabi, amusebeje kuri za media, undi ngo yamwanditse mu binyamakuru ibintu byinshi bitandukanye, cyangwa yamuvuze hanze, yamusenyeye urugo, yanamurogesheje, cyangwa n'amarozi. Hariho n'ikintu cy'amarozi. Mu by'ukuri ubumwe Yesu yasigiye abigishwa babwira ngo ndabasabira kugira ngo babumwe, nta buri mu itorero. Ni nacyo gituma itorero muri iki gihe cyangwa ubukristo budafite imbaraga bugenda busenyuka, nuko haraburamo ubumwe, haraburamo guhuza. Kandi nihuse, ikintu gituma ubwo bumwe butabaho, harimo ikintu cy'amashyari, ishyari no kubura urukundo ntabivugaga nkuko nabivugaga. Muri make nta bumwe buhari. Mbere wenda yuko tuza kujya mu bintu bituma ubumwe butahaba, reka tubaze Evangeliste Eliane. Yabwiriza cyane hirya no hino, ndetse no Iyobokamana TV mujya mumubona abwiriza mu nyigisho zitandukanye cyane zigisha abantu mu buzima busanzwe. Hari igihe abantu bajya mu mwuka cyane, ariko we akikunda kugaruka nanone mu buzima busanzwe, agahwitura abantu akabereka iki ijambo rivugaho. Umuhanuzi witwa Amosi ni umwe mu bashumba b'ahantu bita Itekowa, ni muri Bibiliya baramuvuga, yandika mu bice 3:3 yaravuze ngo abantu ni byiza ko bagendana baziranye, ko nta babiri bagendana ahantu batasezeranye. Ese uko kwerekeza itorero urabona rifite icyerekezo kimwe, riri kugenda ahantu hamwe ryasezeranye? Hari ku rusengero wenda aho kanaka sengera hari ubumwe, abantu mu rusengero harimo ubumwe, bari kwerekeza ahantu hamwe. Murakoze cyane Isa. Dewe ninjya kuvuga kuri iki kintu ndabanza ngaruke ku kijambo ry'Imana rimbwira. Kimwe cyo nta bumwe buhari. Nta bumwe buhari mu itorero, urahagera ugasanga umwe aravuga neza pasiteri, undi aramuvuga nabi, undi
umwe arashaka ngo ukunde pasiteri runaka, undi agashaka ngo ukunde pasiteri runaka, ugasanga umwana aza kukongorera, hey waruze umushumba nibi kandi wenda uri umushyitsi ujuje kubasura, ntazi ko uzahaguma cyangwa utazahaguma, cyangwa nta nubwo azi umuhamagaro wawe, ntazi no kugira ngo uze muri iryo torero byagenze gute, ntazi niba warumvise ijwi, ntazi niba wararose, ntazi niba ari umuntu wakurokirise mwakabyara mwe rokritoma iri hanze aha ngaha mu matorero nayiteye umujinya. Umundi niba ndi umukristo w'itorero runaka, ntabwo wakaje kundokirita kubera ko ntabwo ari ishyaka rimwe nkuramo ngo njyane mu rindi, nta nubwo ari mu ikipe y'umupira w'amaguru unkuramo ngo njyane mu yindi, kuko amakipe abiri burya bari muri kompetisiyo. Wakabaye ahubwo ushyigikira muri rya torero ndimo, ukananyumvisha ko buri muntu mu itorero agomba kuba wejejwe muri ryo. Ariko umwuka wera ashobora kunsanga akambwira ati sohoka muri iri torero, jya muri iri, niho uzakorera umurimo. Cyangwa se ndabona hariya imbuto ingemwe ari nyinshi zitikiranye, ndashaka kugira kwicira, ndashaka kwicira, sohoka ujye gukorera ahangaha. Nk'uko uyu munsi twese ntitwahagarara ku gatuti mu rusengero ngo tubwirize. Niba ubona umaze icyumweru, umaze ukwezi bataraguha agatuti, rekeraho kugira amatiku, urekeraho kuzana amashyari, rekera kuvuga ngo ngo kora ko Joel ari umaze ibyumweru bibiri abwiriza, buriya Joel niwe baharaye. Kubera yuko Isa amaze icyumweru ari uyobora gahunda, amaze amezi abiri ari uyobora gahunda, buriya niwe baharaye. Ubwo niko mwuka wera yabipanze. Byakabaye byiza ubitwaye gutyo. Noneho rero igihe iki kintu ngihuza ibintu byabaye mu itangiriro. Mu itangiriro ngiye mu bice 13 mpasanga abagabo babiri. Ibice 13 by'itangiriro mpasanga abagabo babiri kandi bari baziranye cyane, kuko umwe yari n'umwana wundi. Mpasanga Aburahamu nkasanga na Loti. Aburahamu yari se wabo na Loti. Bari abagabo babiri baziranye pe. Bahagurukanye i Harani kwa Tera. Bahaguruka bagiye mu cyerekezo kimwe. Ariko cya kibazo navugaga cy'ishyari, cya kibazo cyo kwikunda, wakoze Isa wanabivuze neza ngo Eliana ajya yigisha no mu buzima bwo hanze. Niyo tugiye mu buzima bw'urugo dusanga ishyari no kwikunda ari byo bisenya urugo. Jewe iyo natangiye kwikunda ntangira kumva ko umugabo wanjye hari ibyandusha. Iyo natangiye kwikunda ntangira kubona amakosa y'umugabo wanjye oriye yo kubona ayanjye. Ibyo byose rero biva ku kibiva ku kwikunda. Abanza wimike Kristo muri wowe, ni wimika Kristo muri wowe, bakampa iki cyayi Isa bakamuha fanta, uzahita ubona ko nta inegariti irimo, ahubwo buri wese bamuhaye icyo ashoboye, sibyo kandi akwiriye. Nimbona basengeye Joel, jewe ntibansengere, sinumve ko batonesheje Joel kundusha, igihe cyanjye ntago kiragera. Isaha y'Imana yigeze ntabwo igisubizwa inyuma. Ntabwo bishoboka ko urushinge rw'Imana baruturuna bakarusubiza inyuma, ntabwo ibyo bibaho. Byanze bikunze Imana iyo igiye ku gise cyo kubyara Joel irabyara nyine. Rero nitubanze twikuremo ikintu cyitwa ishyari, twumve yuko uko nyine ni ubundi umubyeyi abyaye abana. Ubwo ndimo ndakivuga kugira ngo mwumve impamvu icyo kintu gihari. Iyo umubyeyi abyaye abana, uyu munsi jyewe mfite abana 4, nzi neza umwana ugeze ku kigero cyo kuba yayobora abandi, nzi n'umwana ukiri ku kigero cyo kuyoborwa. Rero ejo nimfata imfura yanjye cyangwa se uwa kabiri, kuko mbona ari we responsable, nkamuha inshingano, ntabwo bikwiriye ko w'imfura yakagize ishyari, kuko ni jyewe visionnaire wabo. No mu itorero niko byakagenze. Itorero rigira visionnaire, ariko kubera yuko abantu benshi basigaye bashaka kwigira aba visionnaire, ariko jye nababwira ko barimo barakora divisionnaire, kuko vision ntijyana na division. Niba Joel ashaka kuyobora nanjye ngashaka kuyobora, ubwo turi amahanga birahanganye. Nta viziyo igihari, hajemo diviziyo, hajemo guhangana, ntabwo haba hakiri ubumwe, ntabwo haba hakiri urukundo. Jo, wenda reka tugaruke gato ku kintu Eliane yaravuze tukikiriho. Avuze umugabo witwa Aburahamu, ari we Imana yaje kwita Abrahamu, yahagurukanye n'umuhungu we witwa Loti yari umuhungu wa se wabo. Aburahamu yavukanaga n'abahungu babiri witwaga Nahori na Harani. Bari batuye Harani kwa se ubabyara witwa Tera. Mbere yuko Abrahamu ahaguruka yumvishije ijwi ry'Imana, ahagurutse Bibiri twereka ko Harani mukuru we na Nahori bakuru be na senatera bagumye muri kiriya gihugu, cyangwa se baranapfuye, barapfuye abandi baragenda.
ese ni ngombwa ko mbere y'uko Yosuwa yinjira mu gihugu cy'i Kanani Mose abanza agapfa nawe? ni ikibazo cyiza cyane kugira ngo bizigerweho hagire bamwe dukura mu nzira ubwo bumwe bugaragara. icyo cyo ni ikosa. Ubundi ntekereza ko yari ikintu cyumvikane neza, twagombye no kumenya mu by'ukuri ubukristo ni iki, kuko n'ipfundo naho byapfiriye. Ubundi iryo pfundo ni abantu baripfunduye uko ritari. Ubukristo, umuntu yamenye ubukristo bituvuga by'ubumwe, guhuza, kumvikana, kumva kumwe yapfa kugira ngo ndakomeze, twumva inkuru zimwe na zimwe, yishe kanaka, yafungishije kanaka, umwe yaroze kanaka kugira ngo ajye ku ntebe, umwe yagiye kwikundisha. Byose biterwa n'uko abantu bahushije intego kumenya ubukristo ngo babwakire. Wamaze guhura nabwo, nekereza ko bitaba uko nguko. Ikiriho rero icyo warumbajije, ntabwo biri ngombwa nuko byemera. Ndavuga ku wizera, ngize ko dukwishyura n'abantu bakishijwe nk'abandi mu kiganiro cya gospel. Ku muntu ukishijwe ntabwo ushobora guhitana kanaka ngo ubone umwanya, ntabwo biri byemera, ntabwo ari byo. Ikiriho rero Bibiliya ivuga iki ku bumwe? Nusoma muri Zaburi ya 133 ni amagambo akomeye, ni Zaburi ya Dawidi. Yaravuze ngo dore erega ni byiza, ni Imana y'imihamya imbaraga zo guhuza. Yaravuze ngo dore ni byiza, ni by'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje. Yivuze abavandimwe zo kwisobanura hasi, yaravuze ngo bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yafutswe ku mutwe wa Aroni, agatembera mu bwanwa bwe, agatembera ku nshunda. Hanze aravuga ngo aho niho Uwiteka yategekeye umugisha, kugira ngo itorero ryo mu Rwanda cyangwa hose mu bantu bizera kugira ngo babone ku mugisha, nuko abantu bahuza. Satani ni umuhanga, icyo akora araza akabanza akabiba guhuza, araza akabamuzangana mu bantu. Iyo amaze ku bantu guhuza, na viziyo yo bavugaga yaboneka, nagana bahuza. Ikiriho rero nekereza yuko wenda ngendenze kora ako kantu, nuko abantu rimwe na rimwe bahushije intego y'ubukristo. Mu by'ukuri abantu muri hangana mbivuga uko abantu benshi mu madini atandukanye ni abanyedini beza, ariko ntabwo ari abakristo beza, kuko umunyedini w'u Rwanda ariko ntabwo arakizwa. Kandi kuko bafite idini mbarizwamo rizwi cyangwa rikomeye kanaka, none sobanura ko ndimo ndarijyamo. Niba umuntu adahuza n'uwo basengana, umupasi adahuza na mugenzi we, amuvuga ko adahuza na mugenzi we, ko hari batemerana na korari, ni udutsiko. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo kumuseko zatunguka bari ngo twarahaniraga bigeze mbamenya. Rero icyo rumbajije ntabwo ari ngombwa, ntabwo bibaho. None Pastor, hari ikintu Patrick asa nkaho ari guca ku ruhande. Hari n'ikintu Eliane yakomojeho ngo bakurikire visionnaire bareke divisionnaire, ariko muri systeme z'isi ndetse no muri systeme y'Imana hari igihe twabonye ko ari ngombwa yuko n'ibice byabamo kugira ngo ikintu runaka kigerweho, ndetse n'abahutazwa ariyo mpamvu habaho gahunda yo gutengwa kw'abantu. Nimba umuntu ari kwanduza abantu, afite ibintu bitari byiza mu itoro, mugashyira ku ruhande mugakomeza. Wowe urakivuga wiki? Si ngombwa yuko ibintu bitameze neza babanza bagashyira abantu bamwe ku ruhande, ubundi gahunda igakomeza. Ko bigenda Bibiliya igenda bigaragaza. Icyo nakivugaho, reka mpere ku mateka. Ku isi hagiye habaho intambara nyinshi zishingiye ku bintu bijyanye n'amadini n'imyemerere, n'amadini za croisade n'izindi nyinshi zagiye zibaho. Usanga kenshi iki kintu cy'amadini, iki kintu cy'ubukristo, iki kintu cy'imyemerere, abantu bakihisha inyuma ku bw'inyungu zabo z'ibyo bashaka kugeraho. Mu by'ukuri nimba koko dukorera Imana kandi dushaka kujya mu ijuru rimwe, kandi n'ijuru rimwe, ntabwo ari amajuru abiri, n'Imana ni imwe, kandi n'Imana dushaka ni imwe, niyo dukorera ni imwe. Wibuka ijambo Dawidi yavuze ubwo Imana yari yaramubwiye ko azaba umwami, mu bitabo by'abami, izo nkuru za Dawidi. Noneho umunsi umwe Imana iramugerageza, iramubwira ngo nzakugabiza umubisha wawe Sawuli, ngo umugenze uko ushaka. Ntabwo yamubwiye ngo amwice, yaramubwiye ngo umugenze uko ushaka. Noneho ngo uyu mugabo witwa Sawuli aza kujya mu buvumo, ngo agiye guhisha ibirenge, nyine agiye kwiyaranja ku bibazo, gukemura utubazo kuri gahunda nkuru. Dawidi akaba ariho yari yihishe muri ubwo buvumo n'abakomando be.
abakomando baramwongorera ati dore wa munsi Imana yakubwiye izakugabiza umubisha nguyu birarangiye kandi ni Dawidi wari warasizwe amavuta n'Imana kazaba umwami asimbuye Samweli yaramusutse amavuta ariko Dawidi aragenda ngo akiba ku kinyita cy'umwenda gusa abwira abakomando be ngo biragatsindwa kugira icyo ntwara uwasizwe amavuta n'Uwiteka avuga ati igihe cye kigomba kurangira hakabona kuza igihe cyanye. Ikintu abantu bagomba kumenya nuko buri muntu wese agira igihe cye kandi icyo gihe cye yagikoresha neza yagikoresha nabi. Igihe cye kitararangira nta nicyo wakora ngo aveho. Iyo ugerageje gushaka kubikora nawe ubikoze ntibiguhira. Urabyumva? Ijambo rimwe kuri gahunda yo gutengwa. Kuko gutengwa kubyo gutengwa rero nabyo ndabigarukaho. Hari icyo Bibiliya bivugaho. Bibiliya iravuga ngo mwene so kuko uburyo dusigaye dukoramo ibintu ntago nge mwemera. Umuntu nimba acumuye turajya ku mateleviziyo turajya kuri za YouTube urahamagara runaka haro yageze numva hamagara umuntu ati runaka tuzibya akora ati nubwo umugona abwiriza oya Bibiliya hari uburyo ibivuga. Bibiliya iravuga ngo mwene so nimba acumuye umusange umenyeshe iby'icyaha cye niyanga umuteza undi wakangahe wa kabiri nibyanga itorero muzane mushyire mu itorero mu mukanse mugire gute mumenyeshe ngo ibyo nibyanga byose ntabwo Bibiliya ubundi ivuga kutenga ngo mumutunge mu itorero ariko mumufate nk'iki nk'umunyamahanga ariko ntabwo muzamwirukana mu idini. Hari amadini nabonye ngo muri iyi minsi ngo baragukimbiza kabisa bisobanuye ko abantu bibitengwa cyangwa se batenzwe ntabwo ko amadini abikora ariko Bibiliya bivuga ntabwo ariko Bibiliya bivuga ntabwo ari amadini yose ariko ntabwo ari yose n'ubundi nubwo turi kuvuga ngo ubumwe ntabwo mu idini hari n'abafite mu by'ukuri si bose bamwe ni bamwe na bamwe badafite ubumwe ariko ntidukubita byose ngo vuge nubwo abatumirwa bacu babaye nk'abavuga ko ariko nje ndavuga bakoze ikintu bita ku generalize ni bamwe hamwe na hamwe bamwe na bamwe abantu bamwe na bamwe nta bumwe bafite. Ariko Patrick ndagaruka mbere yuko wenda ukomeza ndakubaza gusobanuza kuko ngewe iyo umuntu avuze ikintu nimagina ikintu abari kureba ikiganiro bashobora kubaza. Ubundi wavuze ngo mu Rwanda cyangwa ahantu henshi tuhafite abanyedini beza ariko duhafite abanyedini beza atari abakristo beza. Bishatse kuvuga iki? Umunyedini atandukaniye n'umukristo. Uzabona urebye mu nyigisho abantu bagiye bahabwa mu matoro n'amadini atandukanye usanga rimwe na rimwe abagiye bigisha guhindura abantu abayoboke babo. Uzacunga hari igihe buri avuga idini abarizwamo neza. Urumva niba umuntu afite ahasengera ahavuga neza agasenya ahandi. Noneho n'umushumba cyangwa umupazi ugiye kwigisha yemeza ko ahasengera inama zo zizajya mu ijuru agasenya ahandi. Ino bita bitazana kwa kuri gutandukana umwe burabura. Ino ugasanga uwo muntu ukishijwe wizeye Kristo yizereye mu muntu. Yizereye muri kanaka. Agiye guhinduka imbata y'umuntu nagadutse imbata ya Kristo. Niyo mpamvu usanga n'abantu bizerera mu bantu kutakwizera Imana. Aha rero icyo bivuze byatewe cyangwa kuvuga byatewe n'inyigisho abantu bakiriye. Abantu baratwiyereka abantu barabiyereka ariko nibayereka Kristo. Aha rero hahise havuga ko umuntu ashobora kugera mu itora akubahiriza amategeko cyangwa imihango cyangwa ABCD ibintu byahasengera akanabikora neza akabitwara neza akitwarika ariko hanze yabyo hejuru y'iyo jipo ndende yambaye hejuru y'iyo gatambaro yambaye hejuru yo kuvuga Yesu ashimwe nyinshi yo yakora imirimo myinshi mu rusengero yo kuba yayobora amateraniro yo kuyagaragara nk'umutagatifu mu nzu y'Imana ariko hanze ubuzima barimo n'ubuzima bw'ibyabagezwa na Kristo. Ubuzima bayimo arakora ibyo wenda ni umusambanyi hanze yabyo arakugenda hanze yabyo ni umunyamuko yarenze hanze yagira urwango rwinshi ariko akabirenze bakibwira ko gukora imirimo biza kumuhesha ijuru kuko bamwigishije ko gukora bizamuhesha ijuru agahinduka imbata y'imirimo yahinduka imbata ya Kristo kandi mbere y'uko akora yagombye kubanza kuba ndavuga kubanza kuba umukristo akabona gukora kuko ari umupasiteri njye sindi pasiteri akeneye kuza kubona inama nyinshi zimuha amaturo zimuha icyacumi zigera gute ibyo bintu ari buze kwifuza ko abakristo baba benshi niba benshi rero ari buze gutera imbere muri urwo rwego.
aho rero niho ikibazo cyavukiye. niyo mpamvu mvuga ngo uwo muntu aba ari umunyedini mwiza, umurebeye inyuma ni umutagatifu. ni nacyo Bibiliya igaragaza mu bafarisayo babaga ari abantu bambaye neza, bambara amakanzu agera ku birenge, batwara amategeko y'Imana mu gatuza, batwara Abisiraheli mu gatuza, bambara amakanzu y'umweru, amakabutura y'umweru, bafite ubwabure bw'umweru, ariko bahindukira Imana bavuga ngo barayikorera, irabasura, ibasuye barayica, bamaze kwica bavuga ko bagiye gukorera Imana. Ibaze kwica Imana bavuga kuyikora ukajya no kuyikorera Imana. Bavuga ngo bakorera Imana, niko bavugaga abafarisayo. Bize Imana, bakorera Imana, bigisha abantu Imana. Iyo Mana bavuga irabasura muri Kristo, iza yambaye umubiri za hagati muri bo. Barahindukira barayirwanya, kandi bayirwanya ko byitwa ko barimo barakorera iki Imana. Bamaze no kuyica zo kwira bahita bajya mu isabato, bahita bajya mu murimo, bahita bajya gusenga ati tuvuye mu murimo. Icyo nicyo usanga kiri mu matona amadini. Icyo yabona deshurwa n'ubwo Kristo, ubu umwana ubwo buzabasha gukunda mu bantu. Arakoze cyane Patrick, wenda mwunganiye cyane kuri icyo kintu cy'idini, kuko umwuka w'idini niwo wazanye iyo divisionisme cyangwa se uko gucikamo kwitorera. Akenshi benshi baranavuga ngo ni itorero ni n'idini, ngiye nzi ko ari amadini. Ni amadini kuko itorero ni rimwe ni irya Kristo. Igitabo cy'Abefeso kiravuga ngo Kristo niwe torero kandi niwe tangiriro, niwe torero. Iyo abantu bavuga ngo itorero ryacu baravuga ngo niwe torero, niwe tangiriro, niwe ikatwasome ihangane ngucemo gato ya Abakolosayi igice cya mbere kugira ngo abantu bumve n'iki kintu neza. Abakolosayi igice cya mbere, urwandiko rwandikiye Abakolosayi igice cya mbere umurongo waho wa 14. Umve ikintu kisobanura itorero n'uko iyo Kristo yajya kugaragaza ubukristo. Aravuga ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone ko hari ibyaha byacu, ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri rero byose byaremewe ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, yiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose, niwe wabiremye byose, kandi rero ni nawe byaremewe, yabanjirije byose kandi byose bishwaho nawe. Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero kandi niwe tangiriro, niwe mfuro kuzuka mu bapfuye, kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose, kuko Imana yashimye ko kuzura kwa ndavuga ngo nashaka no mubango niwe torero ni nawe tangiriro, niwe mfura. Abantu benshi rero hari igihe bagira ngo bakavuga ngo itorero ryacu ryarapfuye, itorero ryacu dore ibintu byinjiye mu. Nta torero wigize ugira wa mupasiteri, nta torero wigize ugira wa muapotre we, ntacyo wigize ugira. Itorero ni rya Kristo, ko Kristo Bibiliya avuga ngo nimba wasomye neza muri Bibiliya mu Bakolosayi ariho tankuru, niwe torero. Yes, is the church, niwe torero. Iyo uvuga ngo itorero ryarapfuye, jya uvuga ko idini ryawe ryapfuye cyangwa amadini musengeramo cyangwa inzu yawe, ubwami bwawe. Ariko ubwami, itorero ni Kristo, ni umubiri w'abantu b'Imana bazwi, bumva ijwi rya Kristo akabamenya. Ni amadini yanyu niko bimeze. Ikindi wenda nakongeraho gato Eliane, nuko ikintu cyazanye ayo macakubiri cyane gishingiye ku kuba abantu batarahishuriwe Kristo, nibyo batamenye message ya Kristo, batamwumvise, noneho bahindura abantu kwemera amadini yabo, ndetse banabereka ko aribo bafite principe z'amadini yabo, kandi amadini yabo azajya mu ijuru. Ariko amadini ntabwo azajya mu ijuru. Matayo 23:15 nibwo Yesu arabivuga ngo mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano, kuko muzererezwa mu nyanja no mu misozi. Mu nyanja cyangwa se mu ishyanga, mujya mu nyanja no mu misozi ngo guhindura umuntu umwe ngo yemere dini yanyu, ariko iyo ahindutse mutuma abaruta inkubwe ebyiri kuba umwana w'igehinomu. Ni ukuvuga aba bantu ni beza, bameze neza inyuma, barerekana ko bameze neza kandi nibyo koko, ariko bahushije intego yo kumenya Kristo. Kristo arashaka iki? ngo abaruta inkubwe ebyiri kuba umwana w'igehinomu. Aba ni babandi bahagarara ngo mu mayira kugira ngo atagira umuntu winjira, atagira uwinjira, kwinjira n'usohoka gusa. Nabo ntibinjiye ariko bo bibwira ko binjiye. Ni ikibazo gikomeye cyane. Nkomereje kuri iryo jambo riri muri Matayo 23. Yes, uyu iki gice ejo bundi kuwa mbere washize, uretse ko kuwa mbere bafite amasengesho, nari ndimo gusenga, noneho ngiye kubwiriza, ntago nari nateguye, ngiye kubwiriza ndasaba ngo Mana ndashaka umwijamo ndi bubwirizeho. Imana yitima hangaha abantu bajya bankurikirana online kuri Facebook, iki kintu bakikubwira ndetse binasigaraho biriho. Imana irambwira ngo uyu munsi abafarisayo babanditsi indyarya
indyarya bigize ngo ni abanditsi, bigize ngo ni abanyabwenge, bigize ngo bafite ama PhD, bafite amadoktora muri teoloji, bafite ibiki byose, ariko bigize barimo barabuza ubwoko bw'Imana kwinjira ngo bumenye Imana, bakababuza no kwisohokera abakeneye gusohoka ngo bahunge. Hari akantu evangeliste yigeze kuvuga akikavuga nasekejwe nuko nahise numva ijwi rimwe ngo soma Rahabu. Inda yitwaga Rahabu, Slay Queen. Yes, yari Slay Queen. Ariko Rahabu imirimo yakoze yari imirimo myiza cyane, irutiye abafarisayo. Aza no mu gitabo cy'Abaheburayo ko ari intwari, no mu gitabo cy'Abaheburayo ko ari intwari, ari Slay Queen, kandi yari indaya yinjiza abagabo yigurisha. Ariko birababaje kubona uzaba wariswe ngo uri umushumba, uri apostle, uri evangeliste, uri profete, uri kanoni, uri kanoni, ukazasanga ijuru ritanzwemo na Rahabu. Iyo dusomye hano muri Yosuwa igice cya 2 ngo Rahabu yakira abatasi arabahisha. Uribaza ngo ku murongo wa mbere ngo barishitimu, Yosuwa mwene Nuni yohereza abagabo 2 rwihishwa ngo bajye gutata. Arababwira ati nimugende mwitegereze igihugu cyane cyane i Yeriko. Nuko baragenda binjira mu nzu ya maraya witwaga Rahabu bararamo. Jewe iyo ngenekereje uyu munsi, kuko kiragiye barabisiraheli bohereje abagabo 2, iyo ngenekereje uyu munsi nsanga ari umwuka wera n'umwuka w'ubushukanyi. Inzu ya Rahabu ninde? Ni twebwe abakristo. Ese abo bagabo 2 iyo tubakiriye tubaha akahe gaciro? Iyo uriya mwuka w'ubushukanyi uhaye agaciro, umenya neza inzira ugomba kunyuramo. Uriya mwuka wera iyo uhaye agaciro, umenya neza inzira ugomba kunyura mo. Noneho hari n'umwami w'i Yeriko, niwe Satani. Araza gucunga ko abagabo 2 binjiye iwawe. Bari hehe? Aje kwica mwuka wera agusigira ubushukanyi. Noneho we ntufashe igihe cyo kubahisha kugira ngo wowe usigare ubwira Imana ngo mfasha kumenya muri aba bagabo 2 nakorana nawe. Ahubwo uyobowe n'amarangamutima, kuko ubona ko umwami w'i Yeriko afite igitinyiro, afite icyubahiro cyinshi, abantu bose baramukomera amashyi, ukaba ari we ugenderaho. Ejo bundi nabonye akantu kankora ahantu, kankora ku mutima, ku buryo nararize ku rusengero abantu bose baraseka. Nubwa mbere nagize emotion nkarira imbere y'abantu bikanana no kwikaruma. Nubwa mbere mbonye umushumba uhagarara mu itorero nka Zayoni agasezera, akavuga ati ngiye gutangiza yanjye ministeri, akanapfukama bakamusengera, aposa akamurambikaho ibiganza akamusengera, akavuga ati mwana wanjye n'ikindi gihe uri umwana muri iri torero, n'abandi mwagiye mugenda gutya. Icyo gihe abagaragaje ko muri we nta macakubira arimo, nta shyari ririmo. Yabanje no kwegera umushumba mbere yuko abanza kubibwira undi muntu. Ari cyo kinabwiye ngo iyo umwana avutse mu rugo, ababyeyi be nibo bamenya impano zimurimo, nibo bamenya responsibility zimurimo, kuko nibo bamurera. Niyo agiye gushyingirwa araza kegera ababyeyi ati nabonye fiance, ababyeyi bakanamufasha gusengera urugo agiyemo. Rero nkabwira abanyamatorero, nkabwira abanyamadini, niba uzi ko ufite abana urera, sinjye kukubeshya. Jewe no muri message nandikiye aposo namutwitinze, iyo namuhaye kuri WhatsApp, naramubwiye ngo nubwa mbere mbonye umubyeyi umeze nkawe, kuko nubwa mbere mbonye nk'umushumba bamusezera ngo ngiye gushinga irindi torero akagusengera. Jowe ni hangaho bibonye bivuze ngo sinje kwamamaza, ariko icyo nashatse gutanga ni urugero rw'umwuka mwiza. Twirinde amacakubiri, twirinde kurwanira ibyubahiro cyatuma mfata icyuma ngatera Isa afite viziyo, nanjye arandeze ndi umwana, ariko igihe kirageze nanjye ngize iyerekwa. Ni intwari rya yerekwa neza, ntarijyananye inkota yo kujya kujomba mwene data. Turacyari kuri Dawidi n'umwami Sawuli. Iyo Dawidi aza kwica Sawuli, yari kugibwaho n'urubanza rw'amaraso, na bwa bwami bwe bwari kuba ubwami bubi, ntabwo bwari gukomera, ariko yirinze gukora kuwasizwe. Bivuze ngo niko dukwiriye kuzamuka natwe mu itorero.
iki nari kuvuga Eliane ndi kumva ko hari amadini yagiye yubakwa ariko yubakirwa ku bikomere ari nayo mpamvu wenda gishobora ko ari kimwe mu bintu byagiye biteza akavuyo n'ibikomere by'abantu sinzi wenda icyo wakivugaho nawe. Ibyo ari kuvuga nyine ni nk'ibyo ngibyo waruvuze. Hari amadini aba ni urugero nk'icyo urwo rugero rwo mushumba wagiye kujya gushinga itorero akaza agasezera official agahabwa umugisha n'uwamwimitse reka bariko bivuga ati rwose genda uri umwana mu rugo atugiye neza ntabwo ugiye usebanya nk'abandi gutyo. Birumvikana yuko idini uwo muntu agiye gushinga yaturuweho ayo magambo akibyeyi bitandukanye niwo wa undi wagiye nk'inyeshyamba agacomokana agakundi k'abantu gutyo. Usinzi icyo wari ugiye kuvuga. ikiriho nk'uko mwene data kare yavuze ni uko abantu ari abanyamadini kuruta kuba abakristo. Hari ijambo Yakobo yanditse mu bice 4 umurongo wa mbere aravuga ngo mbese muri mwe intambara ziva hehe. Hepfo niho havuga ngo ziva mu bibi birwanira ndumva nibiva mu byo mwishimira bibi birwanira mu ngingo zanyu murararikira ariko ntacyo mubona, murica kandi mugira ishyari ariko ntimushobora kunguka, muratabara mukarwana nyamara ntimuhabwa kuko mudasaba, murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi. Intambara ahantu ziva ni ukuba umuntu nyine atari umukristo, atarakurikiye Kristo ahubwo yarakurikiye idini. Hari abantu bahindura idini ariko batahindutse. Habo rero burya ikintu cya mbere intego ya mbere abapasiteri n'abavuga butumwa ikintu bakwiye kwibandaho no guhindura abantu kuba abakristo. Niba bahindura abanyamadini bakabahindura abanyamadini babo nibo bazagaruka babakubite kuko ntabwo ari abakristo ni abanyamadini. Nibwo mu rusengero uzabona naratangaye niko abantu aho abakristo mu rusengero bafatana mu mashati polisi akabariza gukiza. Ntago barafatana muri iyi myaka ugiye kubibona cyane. Wenda icyo nakongeraho gatoya nuko intambara uvuze ngo nukutumva abashumba cyangwa kudasobanukirwa na misiyo ya Kristo wungana mwene data Patrick. Icyo nabwira wenda bakurikiye Iyobokamana TV nuko izi ntambara zose zagiye zibaho cyangwa tubona mu isi yaba iz'umubiri z'ibihugu ku bihugu yaba izo mu itorero, ibyo byose byahereye mu ijuru. Amatiku urwangano ibyo byose biva mbinguni. No kwa ngo bituruka kuki cyangwa Luciferi byamutewe n'iki? Nukutumva kudasobanukirwa n'umutima w'Imana. Aricyo Patrick ya Yesu Kristo kudasobanukirwa iyo ko icyo kintu uwo mwimerere w'uburyo message y'Imana yifuza kwitambutsa nicyo kintu cyateye intambara mu ijuru. Satani arivumbagatanya intambara biraba hari byari biri kuba ibyo kuba atarumvise Imana atarayumviye ngo yumve umutima w'Imana n'ibyo Imana yashakaga gukora ibyo byateye icyo kintu mu isi no mu isi ya none nicyo kikiri no mu madine kutavumbura kutadekuvura uwo mutima w'Imana cyangwa se icyo Imana ishaka gukora igihabanye n'ubushake bw'Imana. Ivuga cyane twinjiye kugitwa turebe twemeje ko hashobora kuba koko ubumwe nabuhari ariko twinje kigaragaza se biterwa n'iki ku cyumweru twinjira mu bitandukanye. Ariko twabonye ko kenshi ikibazo cy'amadini n'imyumvire n'ingisho bagiye bakira, ariko kimwe twabwira dukurikiye nuko nubwo amadini ari menshi anahari ariko kandi idini ricumbikiye itorero. Ibyo ndumva mubizi idini ricumbikiye ko itorero tuvuga rihishe mu madini kuko abandi bizera bari mu madini atandukanye, ariko igihe kiraje kirasohoye ubwo itorero ipfunyuka cyangwa risohoka mu idini. Noneho hakabaho umunyedini ugaragaye n'umukristo cyangwa umunyetorero ugaragara ubwo agiye kuza. Ariko ikintu cy'umwe twavugaga ubundi kugira ngo haboneke impinduka mu gihugu, haboneke impinduka mu bantu bizera, haboneke impinduka ahantu henshi nuko hanagomba kubanza gukora imbaraga z'ubumwe zo guhuza. Nusoma mu byakozwe no mu gice cya 2 umurongo wa mbere n'amagambo abantu bazi, Imana Yesu yabwiye abizera ko abigishwa ko agiye kubasigira umwuka wera, akavuga ko ari umufasha ariko abaha kondisiyo. Yarabwiye ngo muzamuke mujye mu cyumba cyo hejuru. Numva bakoze ibintu bitatu by'ingenzi kugira ngo bahabwe umwuka. Hari icyo bagombaga kubanza gukora. Barabanze bazamukajya mu cyumba cyo hejuru ngo babe bari hamwe. Cyo ni icyambere bagomba kuba bari hamwe. Icya kabiri mu mwanya umwe. Icya gatatu ngo bahuje umutima. Aha rero kugira ngo tugushaje isobanukirwe neza tuza ko guhera mu rujijo
ntabwo hashobora kuboneka ububyutse mu bizera yaba itorero ryo ku isi cyangwa mu bizera hatabonetse imbaraga z'ubumwe. Imbaraga z'umwe ni iki? Ni uguhuza umutima, ni ukumva ibintu kimwe. Niba jore tubana mu itorero turi abashumba twembi n'urugero, akaba mwumva neza nawe anyumva neza, dusangiye iyerekwa ariko tudahangana, iki rero gituma rimwe na rimwe bwa buzima bwagombye kugaragara mu itorero butagaragara bitewe n'uko banze guhuza. Rero hagombye kubaho guhuza kuba ahantu hamwe. Ikindi babaga bahuje umutima, nicyo mpamvu habonetse umwuka wera. Rero amadini dufite mu bihugu bitandukanye no mu Rwanda, niyo hataboneka guhuza, kumva ibintu kimwe, uwo bizera kimwe, ntabwo byo tuzabona mu Rwanda. Hazabona intambara nyinshi zihoraho, n'ikindi kintu kibara. Ariko kino baga ni iki? Nuko idini ricumbikiye itorero ariko bizapfunyuka bigasobanura. Ariko nakongeraho ko nkuko Isa bivuze, yavuze ko intambara yahereye mu ijuru. N'izi ntambara zose tubona ziba zahereye mu buryo bw'umwuka, zaba n'izisanzwe. Hari icyo mu gifaransa bita diviser pour régner. Satani icyo kintu aragikoresha cyane, kurema ikintu kimeze nk'akavuyo mu bintu kugira ngo abone uko akora, abona aho yinjirira. Kuko abantu ntabwo bashobora kuba bari umwe ngo Satani abona aho yinjirira. Yesu nicyo cyatumye muri Yohana 17 abasengera bati babe umwe, kuko nkuko nanjye ndi umwe na data n'umwuka wera. Ngewe na Isa turi umwe. Ndakubwiza ukuri, Satani ntiyabona aho amenera, kuko kugira Satani antere akoresha uwo turi kumwe. Mwibuke ko yashatse gukoresha Petero igihe yari ari kumwe na Yesu. Satani ntabwo aca kure, kandi kugira ngo adushobore nk'urugero muzarebe groupe ifite ububyutse, Satani ikintu ahita yikorera ni ukwiremamo ibice, kuzanamo amatiku, kuzanamo amagambo, kuzanamo igahita isenyuka, kuko bari bamuzengereje. Nawe rero icyo ari bukore kugira ngo abashobore ni ukuremamo ibice. Akantu nshaka kuvuga gato kandi aho ngaho, Satani rega mbabwira, Abanyarwanda n'Abafaransa barabivuga ngo niyo faire force. Azi ko Bibiliya n'umubwiriza bigarutseho, aravuga ngo ababiri barutumwe, ngo kuko umwe ababiri bishumwe yaguye undi aramubyutse. Ngewe Eliane nawe turi umwe, ndamutse naguye Eliane arazaza mbwirize mbyuke, ariko Eliane ntashobora kuza kumbwira ikintu cyangirira neza, ahubwo azishimira kugwa kwanjye. Yes. Icyo cyumba Eliane ni mubona ari kuvuga hariya kuri TV, ari kubwira abantu ibyo kubaka ingo. Satani andememo ikintu cy'ishyara atari kuzi ko Eliane yamamaye. Njya mbyumva utangiye ejo bundi uramuvumbuka baturyanye hiti, umuhanuzi atawe ngiye uzi ko usigaye mpasanga François mu bipangu harimo ikintu cya combativité ariko itari y'umwuka, ahubwo ikibazo nta yerekwa dufite rirenga inda. Yerekwa ryacu riragushaka. Urakoze, reka mvuge kuri ako kantu utarakarenga ndahita gusubiza ijambo. Oya, nta kibazo, nayindangije. Ntangazwa cyane n'umuntu ujya hariya kuri social media akabwiriza ngo abahanuzi birirwa bazenguruka mu bipangu by'abandi, ngo bagenda babwiriza bajya kwa Kamarongo n'ibiki mu gitondo cyangwa se ejo bundi nkajya kumva ngo barimo arabwiriza nko mu rusengero ati tanga amaturo. Ariko oya, mubwiriza umwe kuri umwe bamukura he? Inzu ku yindi. Ni mu gipangu, ni inzu ku yindi, ni urugo ku rundi. Nabyumviye. Ariko kubera yuko ashaka kwabe aribo bajyayo gusa, akajya gusenya abandi. Inshuti z'umusaraba, ubundi urusengero ni nk'itorero. Kera twagiraga itorero ryo kubyina, twajyaga tugera umunsi, twagiraga iminsi 2 mu cyumweru yo guhura tukajya kwitoza, tukitoza kubyina, hanyuma tukazagira n'umunsi wo kwereka abakuru n'abasaza ba quartier ibyo twitoje, bakanatwigisha umuco w'ikinyarwanda n'ibiki byose. Numva ko n'ubundi n'urusengero ariko byakagenze. Urusengero twakaba ari ahantu duhurira nk'abakristo, tugahimbaza Imana, tukabyinira Imana. Noneho hakabamo aba leaders cyangwa se abayobozi batwereka n'ikindi kintu tutari tuzi, bakatwigisha, bakaduhugura. Niba Joel yarazi gutara amakuru, Eliane nkaba nzi kwigisha, Isa akaba azi gusesengura, François akaba azi kubwiriza, uyu akaba azi guhanura, noneho akaba na wa muntu uduhuza twese, ukordona izo mpano zose. Noneho wa muhuza bikorwa, reka mwite ko ari executive
sibyo uriya muhuzabikorwa wacu akaba yatworiyanta akavuga ati Eliya wowe kuwa mbere uzajya kwigisha wenda i Muhanga Isa wowe uzasigarana mu itorero usesengure zino mpano za bene so bose Joel wowe ndakohereza ibyumba numvise ko hari amakuru y'itorero runaka cyangwa se y'ubwoko bw'Imana numvise ko hari abantu bakijijwe abana bagenda udutarira ayo makuru tumenye n'uburyo twabarera mu buryo bw'umwuka noneho nawe nk'umuhanuzi fata ibihe byo gusenga unasenga Imana irushaho kuguhishurira byinshi twakora wowe rero mbese buri wese mu mpano buri mpano ikunganira iyindi noneho nitunavuge ngo njyewe ndi umukristo w'itorero runaka njyewe ndi umukristo w'itorero runaka nta torero runaka ryakaba dore ikibazo rero kiri mu matorero mu madini hano umupasiteri wenda ni urugero araba afite impano yo kubwiriza urumva niba ufite impano yo kubwiriza abakristo byanze bikunze ntubabuza no guhanurira akarwanya ufite iyo guhanura ufite iyo guhanura nawe akarwanya ufite iyo kubwiriza kandi impamvu nayo rero njyewe aho nayisubiza impamvu nuko buri kintu cyose kigomba kugira organisation sibyo Joel ubaka kanya ndi umubyeyi igihe cyose yongeye gutanga ingero mpera ku rugo kubera ko itorero rya mbere ni mu rugo iwanjye itorero rya mbere riri hagati yanjye n'umutware wanjye n'abana bari muri urwo rugo niryo dini rya mbere niba ntatoje abana ko iyo papa atangiye kuvuga baceceka nibagera no mu rusengero umushumba agatangira kubwiriza umwana baragandira avuze ngo uyu nawe zaza waya ako kavuyo muratangira kudigira hariya ariko nibyo Paul yavuze Abakorino ubundi buri mpano igomba kugengwa na nyirayo niba umushumba arimo abwiriza wowe wari ugiye guhanura ceceka niba umuhanuzi arimo ahanura uririmba naceceke niba barimo kuririmba usenga nasengere mu mutima ejo bundi narebye cyangwa se ubwa mbere aya masengesho ya Rwanda Leadership niba hari uri imbere arimo asenga abandi mwese mufunga umunwa mugasengera mu mutima kandi bitavuze ngo ntabwo muri bamusenga ntabwo kujya hariya mugasakuriza rimwe bwe uvugishije ukuri wumva yakumva ndi rero hagomba kubaho ubundi organisation noneho havamo ya mashyari cya kindi navuze ngo abana banjye n'igihe uzi umwana ugomba kuyobora abandi niba navuze ngo uyu munsi harayobora Isa Joel ceceka na harya mwene Danine Patrick ceceka Jackson ceceka Eliane ceceka Isa yobore noneho hagiye havugwa Isa ahaye ijambo aho ngaho niho impano z'umwuka ziba zuzuzanye Joel ubu simfite intoki 10 ubu hari urutoki rwasuzugura urundi ngo wowe uri gatoya wowe uri kagufi wowe uri muremure n'ibiki byose izi ntoki zose nizifatanyiriza hamwe zigakora ikintu kimwe kubera iki twebwe nk'abantu bazima bafite ubwenge bafite umutima batekereza tutakora ikintu kimwe avuze ibintu byiza cyane hanyuma ndagira ngo wenda tugende none twinjira mu matsinda yacu amakorari amatsinda numvishe ngo n'amakorari adashobora gutumira andi abapasiteri udashobora gutumira andi wenda buri muntu aratubwira nk'ibintu bitatu abona bigaragaza yuko itorero ridahuje cyangwa amadini nteraho sasa rero tubwire ibintu bitatu mu by'ukuri narige no kukivuga buri muntu nta muntu uri buvuga ibintu bihuje n'ibyundi jewe naje kukivuga dushobora gukomeza kuvuga ngo hamwe na hamwe mu madini nta guhuza guhaba abantu bakavuga se ni ibi fagite ni izihe nawe se wambwira uburyo gute abantu urusengero rumwe paruwasi imwe cyangwa umudugudu umwe ni urugero ubwo wenda reka dufate izina ry'idini rimwe oya babarira babarira simfata izina ry'idini simvuga igira izina ry'idini mvuga cyangwa umuntu hano wenda abantu bahuriye mu rusengero rumwe muri urwo rusengero harimo korari ebyiri cyangwa eshatu cyangwa enye ugasanga korari hari korari wenda abapasiteri bagira ukuntu bakora amakosa ugasanga hari icyo bita ngo nitonesha hakaba ari nka korari yatoneshejwe ngo iyi ni nkuru ngo iyi ngiyi imeze gutya ugasanga ntibabifata nk'izindi kwa wenda twemere ko bibaho wenda na Yesu intumwa hari abo yavugaga ati mwebwe muze hano mubigenze gutya ni urugero yagiraga batatu urumva ugasanga korari iragira avuga ngo umunsi mwakoze ikosa
ryo kuduhuza n'iriya korari yindi muzamenye ko icyo gihe tutazaririmba cyangwa muzaba mwisha umurimo w'Imana kuko bari iriya korari turayanga turangana birazwi bitewe nuko pasiteri ayifavoriza bitewe nuko pasiteri ayifavoriza kubera icyo ayifavoriza wenda n'urugero ni kubera iki wenda n'urugero yavuze gushaka ko ari iya mbere yaboretse ahantu bwa mbere bitewe n'imbaraga z'abantu barimo imbaraga bafite muri urwo rusengero bashaka ko harimo abantu bafite ku gafaranga harimo abantu bafite amazina akomeye batangiranye n'itorero indi ko arivuze ejo bundi ariko izamuye imbaraga izafite kuririmba ifite umwuka wera mu myaka ugasanga ntago bahuza ariko ikibazo aho kiri ni ukutamenya aho bakorera icyo ni icya mbere byo yatubwira icyo ni icya korari nari mvuze mbo korari ho wenda umuntu yavuga byinshi hari uko gutoneshwa kw'iyo korari hari no kuba yanga indi kabitangaza ko badashobora guhurira mu materaniro bibaho akaba yayitangaza cyane rwose bikaba birazwi ko batajya babahuza kandi koko banana ukabona nibyo ntibahura ukabona korari y'ibunyanaka ngo ntishobora gutumira ngo iyindi ukabona nihangana ngo bagura abaririmbyi ngaba bazanya abana twe tushake hano bese ukabona nihangana hari nakora zerutse guhura mu giterane wenda kimwe gerutse kuba hano mu mujyi wa Kigali uwateguye igitaramo agira ikibazo cy'akorari ngo ari bubanze buri yose kavuga ati ntabwo turirimbe nyuma yabari abana badusuzugura bagira ute badati tumudushyira imbere bese ukabona ukibaza se ni umurimo w'Imana bari gukora abafite undi mwami bari gukorera icyo wenda ni kigaragaza ko hari abantu badahuza mu gutora icyo ni kimwe icya kabiri ni abapasiteri nkanjye nk'umunyamakuru wenda bamenye ibintu byinshi cyane ugasanga nk'ubu hari umupasiteri uherutse kuza aravuga ati uri umunyamakuru ati ndi kugushaka untwikire atumwotse kabisa atumupasiteri runaka atumukubita umuvuge nawe bigenze gutya ampa ibimenyetso yambitse ibimenyetso by'ibinyoma yambitse ikanzu nk'iy'ukuri ikinyoma gifite ibimenyetso nk'iby'ukuri kiragatsindwa n'Imana arakubwira ngo umusenyeri undi mupasiteri umurwanye babana mu idini rimwe cyangwa mu rimwe aho ngaho ahubwo niwe umwungirije urumva nk'ibyo bigatuma nibaza se abo bantu bari gukorera Imana cyangwa icyo ni icya kabiri warumbajije bitatu ese wavuga ibi ngibi ko ikindi ngiye kuvuga abandi n'abandi bakivuga bataza ko icyo tugahuza mbere yuko njya kuri Eliane turi benshi ubwo ngubwo mbere yuko njya kuri Eliane buri wese araza kugenda ashaka ibintu bibiri nagira ngo nunganire Joe gate ku kantu yavuze ngo ni bande bari bubanze kuririmba ngo ni bande iki kintu gikunda kubaho cyane ni kwa kudahishurirwa message ya Kristo cyangwa se ubutumwa bwa Kristo cyangwa se ubwa Paulo kuko ubwa Paulo buhishura ubwa Kristo noneho uku kutabwishurirwa usanga rimwe na rimwe mu madini bavuga ngo twakiriye korari runaka itsinda runaka baturirimbire hari no kutamenya isi y'umwuka barimo baturirimbire nyine bagomba kubaririmbira imwe baje kuririmba ntabwo baje kuririmbira Imana ibyo byose rero bitewe na mentalite niyo no kudahishurirwa n'ubujiji bwinshi babikora mu mubiri muze tubaririmbe usasanga bavuga ngo ni abatwitsi n'abakubise ijambo ni abatwitsi pasiteri ati kiriya cyigisho cyawe cyaratuzamuye abantu wabanteguriye neza se ngo ngaza tukayabakuramo yumvira vrema kabisa cyangwa umuhanuzi ugasanga umuhanuzi urusengero n'ikaramu itukura mwumve se ugasanga umuhanuzi ari kuvugana na pasiteri ati ngewe mfite abantu bafite ibibazo gutya na gutya binibi ati uzaza ubivugeho uzazane yanyigisha cyangwa ati ngwino wanyigishirize icya 10 atavamo ni paso hari umupasiteri cyose kurwana naho byavuye gusatura no kwango abasatura mu kabiri arabonetse satura nawe titire abantu batonganye umuvuga butumwa yatonganye n'umupasiteri nde batumva twumvikane ati wambwiye ko ushaka turuwasa nayaguhesheje none habonetse 700 ati turuwasa yawe yafate andi satura ati tugabane nta kundi nkuko twabyumvikanye ni ukuri kose baratonganye induru ziravuga ndavuga ni kwa General Yesu ibyo nabyo nibigaragaza ubumwe ni umwe tukiri kuvuga kiranagaruka muri cya kindi cyuko nabakozi Bibiliya yavuga ngo abakozi bakwiriye ibihembo nyine barakora ni babaha ibihembo ingororano zabo bazicyura ariko ikintu kirimo ihangane mvuge ikintu kirimo tunatubwira nawe ukomereze bibiri byawe ngo tureta tuza kujya mwagiye mugaruka mu byukuri sinzi ntabwo mbisi ko abantu babyumva
ariko mbona hari ibintu twagiye dusanga tubifata n'ukuri tubikuriramo tubyakira uko twanga kubitekerezaho ntibemera ko bikorwaho ibikoze bojyana ibibazo n'abantu ariko n'ijambo bivuga ngo umukozi w'Imana binapfira ubundi umukozi w'Imana ntekereza yuko iyo umuntu abaye umukozi bivuze ko akorera ibihembo bivuze ko ashobora kwirukanwa bivuze ko atagira agaciro aho akora ashobora kujya muri pasiyo mu bajya muri pasiyo ashobora kugenda ariko usibye ibyanditswe byera usanga Bibiliya titira Imana yahaye abazizera Kristo yabise abana b'Imana cyambere cyaravuze ngo icyakora abamwemeye bakamwizera yabahinduye kuba abana b'Imana indi jambo bagenderaho riri mu rwandiko rwa Paulo yandikiye Abakorino yaravuze ngo mwesha agacunga abakozi Imana bagabura ibyayo nigo jambo bajya ariko mu by'ukuri nekereza ko ahantu bishobora kuba ibintu byaragiye byangirikira no kumva ngiye ko ndi umukozi kuruta ko ndi umwana uramutse ufite umwana mu rugo ukajyana n'umukozi nekereza ko igiye kugura ikintu ugurira umwana kuruta kugurira umukozi kandi buriya umwana ashobora kwinjira mu cyumba cyawe yisanzuye yisaba ko ari isanga iwabo nawe iyo utekereza nk'umubyeyi utekerereza umwana nagutekerereza umukozi kuko umukozi arahembwa aha rero kuba abanyamadini batandukanye bitwa abakozi b'Imana icyo kintu bitwa abakozi no hari kintu tuzabiganira ubutaha asigaye ikintu navuga kigaragaza ko hari ibice byinshi wagiye ubivugaho ariko ikirimo ni ukuntu usanga abantu badahuza mu bijyanye ndaba ku cyamakora ariko mvuga ikintu cy'amakorari ugasanga no ku rusengero runaka ko harimo ifite ibyuma korari imwe ikomeye ifite ibyuma bihenze kuko ifite abantu bafite amafaranga mu materaniro ibyuma bigiyeho korari yaririmbye yamara kuririmba indi kwa itagira ibyuma yaza bakahita babyanura ibyo birahari hari amadini birimo cyane ngo korari yamara kuririmba ibyuma bakazinga ati we piano yacu ntuyikoreho n'ibisanduku bashyiraho ibigufuri by'ibyuma byabo biragaragaza ko bose barakora umwami icyo ni kimwe icya kabiri ni ukuntu usanga abapasiteri badasurana mukabana n'umupasiteri ku rusengero rumwe mubana ku ruhimbi mwese muza amaboko musenga murambura ibiganiro murasenga ariko umwe atajya mu rugo rw'undi atasura undi kandi ku rusengero mugafatana mu biganza mukaririmba mugasengana muvuga ngo mufata mugenzi mu bijyanye ngo musengane mukarebana mugasengana iki abantu bageze ku rwego bakunda kubeshya bagira bashaka no kubeshya Imana kandi mbibutse ko Imana izi mvugo y'umutima isoho cy'umutima uvuga pasiteri undi bafatanya ikiganza kurema barasengerana mu masengesho ariko nta wasura undi nta wajya mu rugo rw'undi undi yakoze uko nawajya mu bukwe bw'undi mwana yakoze icyo ni kimwe kindi ugasaba pasiteri runaka arimo kurega undi mu nkiko mu bintu yamucuriye mubeshyeye undi aramurega amoko ugasaba ni ibintu by'intambara biraho kandi bose bakabirenza Bibiliya nini batwara mu gatuza bakabirenza kugenda bitoneza shimwe nyinshi cyane ubukristo ntabwo ari gutwara Bibiliya ubukristo ni ubuzima tukiri kuri ako kantu nkunganiye gatoya mu myaka yashize wasangaga hari abapasiteri bari kuri za banki ari babihemu ugasanga ni ikintu by'ukuri wabonaga gisebetse barambuye amabanki ugasanga pasiteri menshi muri iyi minsi dufite bari mu myenda myinshi ariko baniteye bamwe na bamwe n'ibintu mu by'ukuri biba bidasa naho ari byiza bambura abakristo bakabaguza amafaranga ntabwo ari ikintu gihesha umurimo w'Imana agaciro abantu batwumve neza kandi barushaho gutekereza no kugira ngo dufashe abadukurikiye barushaho gutekereza nibarangiza babona umwanya wo gusengera itorero gusengera bizeye wenda tuvuga ibi hari igihe abantu bavuga ngo wenda baravuga ibintu basenya turi gusenya sari dini tuvuze nta muntu tuvuze nta dini ushaka kugira ngo igisebe gikire neza uragikanda kugira ngo kibashe gukira rero mwebwe mudukurikire no kugira ngo aho uri hose utekereze aho uri naho usengereye ubuzima bwayemo fata umwanya wo gusaba kugira ngo haboneke umubiri wa Kristo uhuje ntabwo urutoki rwavuga ngo nta kiganza kimariye ngo kuvuga ngo nta kugutwi ntacyo kumara byose biragirana niko Paulo yavuze mu Bakorino urugingo rufite umumaro bakunze biyobokamana TV nkuko aba bagenzi barimo babivuga iki kiganiro rimwe kireba kandi turi kugikora nta muntu turi gutunga urutoki nta dini ahubwo tuba tugira ngo tuvuge ibintu muri rusange maze tuze gukuramo iby'umumaro turimo tugenda tuvuga ati ibimenyetso bitagaragaza ubumwe bigenda biboneka tugeze aha ngaha rero buri wese tugasabwa bibiri biragenda avuga reka twumve na Pastor François ibimenyetso bitagaragaza ubumwe n'ijana wabibona twagiye tunabicamo byinshi abantu barwanira mu rusengero umuntu agafata undi mu ishingo ariko ngenda cyagaruka kuri iki kintu ikibazo kindi kinyamukuru bishingiye ku bintu bibiri ni ikibazo cy'uko abantu benshi bashinga amadini
abantu benshi bari mu madini atandukanye atari ishyaka ryo gukorera Imana, atari ishyaka rya Kristo, ari ishyaka ry'inyungu z'ibyawe. Nabivuze kare, ni iyerekwa ritarenga indari, donc kuyerekwa umuntu ugahita umubonamo ifiriti, umuntu ugahita umubonamo umuceri, inyama. Niba abahanuzi bareka guhanura iby'Imana ivuze bagahanura iby'inda zabo zivuze. Tukiri kuri ako kantu, hari abantu benshi bafite amasezerano y'abantu badafite amasezerano y'Imana, birirwa bikorera amasezerano, barasenga kandi ni abantu bayabahaye. Uzi impamvu batumye abantu barakarira Imana. Uzi icyo ukuntu bimeze? Abantu nabo ariko bakwiye kwitonda. Abantu bakunda abantu bababwira, nagiye ahantu numva umuntu ari kuvuga ngo arabona ambutiyaje y'imigisha. Ambutiyaje y'imigisha imodoka zigongana na mayitaje n'ibiki, abantu basaze bari gutura. Ni iminsi y'imperuka handi Pawulo yavuze ngo bazakunda inyigisho zihwanye. Mfasha pastor, mfasha. Ambutiyaje y'imigisha, imodoka zigongana na mayitaje. Singa wakirura gatsindwa n'Uwiteka. None si imodoka nigongana na etaje nzabipfiramo. Ibinonko bizanyikubita hejuru, abana banjye bazapfa. Gutyo ariko abafite ukuntu yabiforumiye, urumva ku buryo abihasanze nyine, ku buryo bishitura abantu. Nibyo byo nyine tuvuga. Ese cyiza cya ambutiyaje ni iki? Tujye dusubira inyuma tubanze turamenya ambutiyaje ni iki kwanza. Ambutiyaje mu cyongereza ndumva ari jam. Mu kinyarwanda twabyita gute? Ni nk'uruvuga, n'uruhekererane cyangwa se n'uruvunganzoka rw'ibintu runaka. Iyo migisha se ihekeranye imeze nk'imihengekirane z'amenyo. Buri muntu ufite amenyo y'imihengekirane aba asa neza, aba ari mwiza, aba ari mubi. Imigisha ntabwo rero sometimes muri icyo kintu, iki kintu abantu nibarenga urwego rwo kwikorera bagakorera Kristo, bizagenda neza. Ikindi cya kabiri, hari ikintu cyitwa kurwanira icyubahiro. Cyubahiro ni cyawe ma cyane rwose. Nitumara kumenya ko icyubahiro gikwiriye Imana mbere ya byose. Mutekereze ko Imana yavuze ati ibindi byose wakora ibyaha ukagira utatari ku cyubahiro cyanjye. Ntabwo nzagiha undi muntu, ntabwo nzagiha umuntu. Abantu nimba bashaka kuzajya mu ijuru, abakozi b'Imana, abakristo, Yesu yaravuze ngo ushaka kuba uw'imbere amere nk'umwana mutoya, ace bugufiye. Abantu mu nsengero buri muntu wese arashaka kuba mukuru, buri ikindi kintu cyo gushaka kugaragara. Aba ari njye ugaragara, ari njye babona, ku buryo nimba kubonye pastor akuvugishije kabiri, ari ushaka uburyo gutandukanya na pastor kugira ngo ejo aba ari uri byo bita ngo kuba kwibera, aba ari uri ujya kwibera. Ibyo mu rusengero hajemo systeme nk'izo mwisi hano tujya tubona muri za politiki. Umuntu yabona umuntu kubera ko akunzwe, agashaka uburyo yamuharabika, yamuvuga. Nk'ubu Eliane murabona ko muri iyi minsi agezweho mu kintu kingo, ayo nibiza ubu ari umuntu buri yari abatekere batisha tubura tuzaterura uruntu ndumurunde hejuru. Hari n'abambwira ko bazantwara umugabo kugira ngo bamubabaze. Tekereza nk'abantu nkabo kandi n'abakristo. Njyari njya nibaza mu by'ukuri abase n'abakristo n'abanyedini naho, abanyedini kuko umuntu asa naho hajya, abantu basa naho bajya. Okay, reka twumve na Eliane noneho sasa rero nawe. Mfite musaza wanjye ujye unyisekereza iyo ibintu byamucanza ahita avuga ngo je marishe je vi. Ngo naragenze ndabona. Urumva mu Kinyarwanda aravuga ngo naragenze ndabona. Noneho yabishyize mu Gifaransa je marishe je vi. Hari ibintu ureba ukamarisha ukanavi kubera ko byagucanze, byakurenze, birenze ubwenge bw'umwana w'umuntu. Joel mu bintu bijya binyereka yuko nta bumwe buri mu matorero. Ubwo Jesse ndivuge mu itorero rimwe runaka, ndivugira mu matorero. Hari ikintu kimwe ejo bundi nabonye cyangwa se maze iminsi numva cyambabaje, ikintu cyo kuvuga ngo umuntu uri mu idini runaka ntabwo ajya kubwiriza muri indi dini runaka. Hano birahari. Urabona izi nyigisho ndimo nacyo ndaza kukigeraho.
ndimo kubabazwa no kubona umushumba ampamagara akamubwira ati umwana wanjye naragukunze izo nyigisho urimo wigisha nanjye ubwanjye ndi umushumba mfite imyaka 40 warampuguye pe waranyigishije ibyo bintu byankoza ahantu nasanze nanjye urugo rwanjye rwari rufite ibibazo kubera izo mpamvu ndetse hari n'abandi bakristo bajyaga baza kungisha inama nkabura izo mbaha ariko mpaye ibisubizo byo nzaha abakristo banjye ati yawe utakabaye ufite iyo misatsi nakagutumi kibaza bivuze ngo we ntabwo agakiza areba akagakiza dufite mu mutima ntabwo arebye agakiza kari muri Bibiliya arebye agakiza k'idini doctrine y'idini itandukanye n'agakiza hari ikintu kimwe nemera niba ndi uwo muri iryo dini ngomba gusa nabo muri iryo dini ariko niba ntari uwo muri iryo dini kuki uvuga ngo ntabwo wantumira ngo nze mbwirize ngo kubera imisatsi umaze guhamagarwa n'abapasiteri 5 nabanditse ahantu 5 bakagira ngo ati mbabara umugabo wawe tuvugane akinginga umugabo ngo wambabariye madama akogosha iyo misatsi agakuraho makiyaje akagira gute ariko akazaza akabwiriza tukamutegurira igiterane abapasiteri 5 kandi n'abagenzi bajya mu ijuru nanjye ndumugenzi ujya he ese hazajya mu ijuru idini cyangwa hazajyayo jewe icyo kintu cyanteye kwibaza ku bumwe icyo gushingira nacyo ndaje ndakigeraho cyo ni icya 3 noneho ikindi kintu cyancanze kikanca umunwa noneho nkahita ngura imashini nkadoda ubu naguze imashini ndodera ku munwa hari aho nyifungurira ahandi ngafunga jowe biragatsindwa n'uwiteka kubona abashumba 2 b'amatorero biratandukanye bahurira mu giterane kimwe ariko amateraniro yarangira umwe akiyaranje agaca undi akiyaranje agaca kugira ngo badahura bagahana iki ibiganza kwa data ni mu ijuru tuzagera niba bazagera nayo izo nzangano n'amatiko Joel njya nkunda kukubwira ngo umutima wanjye nta kabati ugira ko kubikamo inzangano n'amatiko umutima wanjye nta kabati kawo kayo matiku n'inzangano nasizemo mu mutima wanjye harimo akabati k'urukundo n'ibyishimo n'umunezero n'imbabazi niba mwene so agucumuyeho ni mwiyunge uwo ni wo mutima wa gikristo ariko umutima w'inzika zivamo kurogana zivamo kwicana zivamo gufungishanya zivamo kugambanirana nzagambanirwa ariko sinzagambana noneho rero icya 3 cyo noneho kijya kinyica bijya bimbabaza cyane iyo mbonye umuntu avuye mu idini rimwe ashatse mu rindi abo muri iryo dini ntibamuherekeze ngo nuzajyayo bakamutenga kubera ko yavuye mu idini runaka reka tuvuga ngo hari idini Joel hari idini Eliane hari idini Isa uwavuye mu idini ryitwa Joel yashingiwe mu idini ryitwa Eliane ubwo yemera gutahirwa ubukwe n'abavuye mu idini Isa ariko ntabwo mu idini Joel bakwiriye kumutahira na Braido shawaye ntibazayizamo inama ye y'ubukwe ntibazayizamo nujya no kumutwerera uzashyira kuri mobile money kugira ngo batakubona muhagararanye ariko iri juru turimo tujyamo na karima ka ba data ni umugabane twishyiriyeho tuzaraga abana bacu niba turi abana b'Imana koko niba turi abakozi b'Imana hari ikintu kimwe mwene data aryo nawe wakivuze ngo icy'abakozi Patrick niba uri umukozi inshuti y'umusaraba uzahembwa 2 uzahembwa neza wakoze neza uzahabwa ubugingo uzanahembwa nabi wakoze nabi kuko uzahembwa ibyako kanya birangire rero nyuma ngo biragatsindwa n'uwiteka kubona Eliane nahembwa kumenyekana mu kanya no uvuze ngo ndimo guhitinga ijambo guhitinga dore Joel yatumye ntinya kubwiriza ngo ngiye guhitinga uhitingana umutogoto w'inkono inshuti y'umusaraba iyo nkono nureba nabi gazi iragushirana bipfube kubera ko waguze gazi ariko ntiwigeze uteganya ko anytime yagushirana ngo ugure n'amakara hafi igihe uzajya kubonera indi gazi abakobwa 5 b'abapfapfa ukigira muri 5 b'abanyabwenge murakoze Elisa nawe naje yanavuze ibintu bikomeye cyane Mana ikomeze kumumugisha cyane ndetse namwe mukomeje gukurikira Iyobokamana TV twizere ko muguwe neza cyane kandi mukomeje kugira ibihe byiza
namwe murakomeza kugenda mushyiraho comment ko mwumva ikiganiro niki cyakorwa, ese mwebwe mubona ari he hafite inenge muri rusange, mukomeze kugenda mutubwira. None mubona niki kigomba gukorwa kugira ngo ubumwe buzeho? Niki cyangwa se kukudahuza bizagira izihe ngaruka? Reka tuanze duhere ku ngaruka. Ni izihe ngaruka zizaba biturutse kuri uku kudahuza? Wenda ko ari igihe wari umaze gusoza, reka n'ubundi aba ari ryo utangira. Icya mbere, ingaruka zizabaho tuzabura ijuru. Irakomeye cyane, ibabaje. Kubera ko byanze bikunze, niba utarakoze neza nta peta wahabwa. Kandi umusirikare wahawe ipeta niwe wicarana na nyakubahwa muri tribune y'icyubahiro. Igihe cyose nkiri Rushati ntago nzinjira muri tribune, nzicara hariya mu kavuyo muri rusange. Rero nkavuga ngo niba uri umusirikare wa Yesu, indirimbo ya 21 mu gakiza ngo twarabatuwe turabasirikare benshi bogejwe mu maraso. Niba ko kuzikura umusirikare wa Yesu, ukwiriye gukora nk'umusirikare uri ku rugamba, kandi ugaharanira kunesha, ntuharanire kuneshwa. Kuko nuneshwa icyo gihe nyine nawe uzabarwa mu bigwari, ntago uzajya mu ntwari. Ngiye buri kintu cyose kibaho ku isi kinyigisha ikizaba mu ijuru. Iyo ndebye uyu munsi w'intwari ubaho ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere, njya nshima Imana kuba naranabyaye ku itariki ya mbere itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri. Njya nshimira Imana ko mfite n'umwana, imfura yanjye nayibyaye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri. Bivuze ngo nzi agaciro k'intwari, nzi uko igise cyandiye ku munsi w'intwari, sibyo? Bivuze ngo uko cyagise cyandiye kandi ari n'icyambere, niko wa musirikare witwa intwari nawe yagize ububabare. Mbiha agaciro cyane. Rero niba utinya kubabarizwa ku isi, ugashaka inyoroshyo ikorohereza kugira ngo utababazwa ku isi, umenye ko nugera no mu ijuru utazoroherezwa, ahubwo nibwo uzababazwa. Abababajwe mu isi bazajya mu ijuru, ariko wowe wiyorohereje uzajya hehe? Aha boroherejwe bose bari. Icyo ni kimwe cyo umuntu wese uzi neza ko arimo akurikiza ibingi bitumaze kuvuga hano, amenye ko Gehinomu iramutegereje, nta juru afite muri we. Pastor, ibintu turimo turagarukaho cyane biragaragaza icyo Bibiliya yita Babuloni, cyangwa se byaba Babiloni nyine. Babuloni ni naba Babiloni, ni Babylon. Hanyuma ni biva kuja mu Babylon, biva kuja mu ryitwa Babel, bisobanura akavuyo, ruvangavanje. Birasa naho nibyo bihe twavuga twinjiyemo, turimo madini menshi yakuriyemo, n'uruvangavange, kudahishurirwa icyo Kristo yavuze, ari nacyo ntandaro y'izo accident zose twabyita nka accident zo mu mwuka. Wowe niki wavuga nk'ingaruka zizava kuri iki kintu cya Babuloni turimo? Cyambere yani yavuze ko ari cyambere nuko tuzabura ijuru nitudahinduka. Icya kabiri no gusenyuka k'ubukristo, gusenyuka kwitorero cyangwa se kw'amadini cyangwa kwitorero ry'Imana, kuko birarisenya ntabwo biryubaka. Icya gatatu no gusenyuka k'umuryango n'igihugu. Umuryango, igihugu kigizwe n'imiryango, ubwo umuryango nisenyuka n'igihugu kizasenyuka. Ndetse ikindi ni no gusenyuka kwa humanite, ubumuntu bw'ikiremwa muntu. Kuko mbere y'uko umuntu aba umukristo, d'abord ifo kwagira ubumuntu, abanza kuba umuntu. Hari ibintu biranga umuntu nyamuntu, umuntu utafite umutima w'inyamaswa. Kuko hari n'ikintu twirengagiza, mbere y'uko uba umukristo ubanza nibura ube n'umuntu. Kuko hari n'umuntu utari umukristo ariko hari ibintu atatinyuka gukora. Uziko hari umuntu udasengera mu madini dusengeramo, udashobora gutinyuka kuguhuruza. Mbere y'uko rero tuba abakristo tubanze tugira indangagaciro za kimuntu, za kinyarwanda, nabyo. Kuko sino aya madini, aya mashyari, aya matiku nibiguma gutya, usibye no gusenyuka kw'amadini, usibye no kubura ijuru, bisasenya n'umuryango, bizasenya n'igihugu. Kuko bavuze itorero ni uruhurirane rw'imiryango, imiryango n'isengera muri ya madini. Nimba inyigisho zitangirwa hari uburere buhatangirwa budafite imbaraga, byange bikunde no mu ngo ntibizagenda neza no mu gihugu. Kuko umuntu nimba mwitorera abona barwana, no mu rugo azarwana, nubahura n'umuntu azamukubita urushyi. Donc gusenyuka k'umuryango nyarwanda
gusenyuka kukiremwa muntu ubu Kristo abantu nibatabumwe abakristo nibatabumwe ngo habeho umwe hazabaho gusenyuka kwa muntu. Patrick murakoze ingaruka zabiziye. Ingaruka ni nyinshi ariko kimwe cyo mbona cyanatangiye kinagatuma n'ibintu bishobora gukura cyane bijyanye no kudahuza. Ingaruka ya mbere nuko abantu batazamenya Kristo, ntabwo azishirwa Kristo kuko ntabwo bigishwa Kristo, bazigishwa biratangaje kuba umuntu ajya imbere kuri stage cyangwa ku ruhimbi akabwiriza undi muntu kandi kitwa ubutumwa bwiza. Umuntu agategura inyigisho kugira ngo abwire kanaka akabishakira ibyanditswe akanabikoresha imbaraga z'umubiri akabitsinda cyangwa amubwira umuntu runaka, kandi umukristo cyo hari icyo arimo kubonamo kugira ngo arimo kubwirwa ubutumwa bwiza. Rero ikintu kiriho ni uko abantu batazamenya Kristo, kandi kutamenya Kristo ni ugutakaza kumenya ubutumwa bwiza, kuko ubutumwa bwiza ni Kristo. Hanze ya Kristo nta bundi butumwa buhari, ni Kristo. Ni ingaruka ya menagano bazaba bamenya Kristo, batamenya Kristo nicyo bavuze nta juru bafite, kuko ijuru ni Kristo tuzahabwa. Icyo ni kimwe. Cya kabiri ni ukubura imbaraga z'Imana mu buzima bw'itoro cyangwa bizera. Kuki bidakorwa? Bibiliya yanditse amagambo ari buraga ari ugukina. Icyo birivuga ko ubuzima bwanjye ni ukuri, nuko bigomba kumera, ariko ntabwo tubiva ngo tubibone tubone ibitangaza bikomeye, tubona bahaguruka, tubone imbaraga zigenda mu buzima bw'abantu. Bituma rero icya mbere imbaraga z'Imana zibura mu itorero. Icya kabiri, icya gatatu, bituma itorero isuzugurwa n'abatizera. Abantu badakishijwe babonye bakese ukuntu babaho ngo barwanye no bagiye mu nkiko, ngaho ugasanga igihugu gihangayikishijwe n'abitwa ngo n'abapasiteri bagomba kwigisha abandi zo manza baca buri munsi, nibyo bahora nabyo, kabiga ko bigisha Imana, bitera igisebo kubizera n'itorero, imbaraga zikabura. Icyanyuma, ububyutse ntabwo uzaboneka. Tuzaburirimba mu ndirimbo, dutegura amashusho y'iminsi 40, dutegura iminsi 50, tujya mu butayu, tuburirimba imyaka myinshi, ariko ububyutse ntabwo buzaba mutemeye guhuza. Hari abahanzi kugeza n'uyu munsi dufite badashobora gukorana indirimbo, kakuba ati kanaka nunamutumira ndi mu giterane ntago turi buhuze. Hari abapasteri bafite ibiterane biri annuel cyangwa se biba ngaruka mwaka bikomeye, ariko ugasanga bibaye ku nshuro ya kangahe gutyo atashobora gutumira kanaka. Wareba ku mpimbi cyangwa se ku ruhimbi rwicayeho aba bishop bagiye bakomeye muri iki gihugu, ugasanga ari abantu batariho badajya batumirwa muri ibyo biterane. Izi bizatera izihe ngaruka cyane muri iki kiro turi kuvuga, abo bahanzi badatumirana, unabahereze n'ubutumwa ndetse n'abo bashumba muri rusange? Okay. Ngira ngo wenda ingaruka bagiye bazigarukaho cyane, wenda ngereka ntinde ku butumwa. Gusa ingaruka byo nkuko nyine Eliane yatangiye abivuga, icya mbere nuko abantu bazibeshya yuko bajya mu ijuru ariko batarijyamo. Hari inkuru twigeze dukora kera, yani umuntu wari watwoherereje ivuga ngo umupfu wo mu idini yibeshya ubugingo mu itorero. Aho hari harimo ubusesenguzi bukomeye cyane. Umupfu wo mu idini ni bene uwo muntu tuvuga, ni wa muntu ukorera Imana, afite amatiku, ari umuruzi, ari umugambanyi, inzangano zaramurenze, nyamara ugasanga kubera ko afite abantu bahora ngo bamushyeshyenga bamubwira ati muzajya mu ijuru nimukora ibi bizagenda gutya, ugasanga aribeshya ubugingo mu itorero ry'Imana, kuko itorero ryo rinyabugingo nyine kuko ni irya Kristo. Iyo uvuze ngo umupfu wo mu idini yibeshya ubugingo mu itorero, ingaruka ya mbere ni niyo ngiyo, nuko tuzajya dukomeza kwibeshyera mu idini, ugasanga tukazabura ubugingo nyamara twari tubwizeye kubera ko tutasobanukiwe. Ari nacyo mpamvu tuba dukoze ikiganiro nk'iki giki kugira ngo umuntu wese yitekerezo, ese iwacu bimeze gute, ese ibyo mbwirwa bimeze gute. Nk'ubu mu by'ukuri wenda ndi gutanga inama, ni ngombwa yuko umuntu niba yitwa umukozi w'Imana yarakwiye kumenya yuko adakorera abantu. Ari ngo byo usanga abahanzi bageranya amatiku, ntabwo nakora n'indirimbo na runaka, abangaba sinabaririmba nabo, sinabigenza gutya, itorero niri sinaririmbamo, kwishyira hejuru, kwiyemera, ugasanga ubaye igitangaza, reka ushaka ko abantu bagusenga nk'Imana. Ibyo byose ni ibintu bigaragaza yuko uri umupfu wo mu idini. Ntabwo nkiri ku rwego rwo kuririmbira, reka nawe urakabya ati buriya budini bumeze gutya, ati ngewe ungeze ku rwego rwo kurimba mu masitade, rwo kubigenza gutya na gutya. Urumva ntabwo uri gukorera Imana, ahubwo uri gukorera abantu. Uri umupfu wo mu idini, uri
kwibeshya ubugingo mu itorero ry'Imana ugasanga uri umupasiteri nk'ubu mbafite urutonde rw'abapasiteri abantu birwa bandegera kandi bakama n'ibimenyetso bifatika bamwe noneho nk'abananabazi noneho abapasiteri ugasanga birirwa bari abana reka sinakubwira mu maroje sinakubwira ugasanga yigize akaraha kajyahe n'ibiki uretse ko ndi gusenga Imana muri uyu mwaka ngo imbaraga hari igihe Imana izankoresha ngashyira abantu hanze bamwe mw'iyi minsi mu gitondero nta nubwo ari wowe uzabuha ntabwo nagusinge ni Imana kuko hari abantu bikabije abapasiteri bamwe inzoga reka nkuririmbira akantu zakoze isoni zondyarya ziyoberanya mu itorero kuririmba ziraririmba no gusenga zigasenga urumva Imana izabakoze isoni nk'ubu nzaba pasiteri nge ndabazi gutya bafite abagore babo nyine babana bakingiwe bafite n'abandi bishyurira amazu bajya gusambana nabo buri gihe bagasiga babesha abagore babo bisezerano ngo ko uwo munsi bawirirwamo mu masengesho kandi birirwa kwayo mahabara yabo abo barahari ni byinshi sinabona uko bivuga abaperezida b'amakorali birwa basambanya abaririmbyi bayobora abadirija birwa basambanya abapasiteri Mana y'ijuru n'isi umva njyewe wenda inama yanjye ni uko abantu buri wese yagerageza guhinduka no guhindukira reka tuvuge ngo Iyobokamana TV muri uyu mwaka bafite akazi ko guhindurira abantu cyangwa se kubereka ibintu kuvugisha ukuri muri rusange hanyuma rero Joe urakoze cyane uvuze ikintu gikomeye cyane cy'abahanzi uhita wataka no muri izo nzego kandi koko nibyo reka twizere ko uyu mwaka wa 2020 hari byinshi cyane tuzabona pastor reka nkugarukeho ngo namwe mugira abamaneko mu itorero burya aba babwira udukuru ducaracara amakristo bababwira abarya amaturo ngo mwashyizeho maneko ku biturisho tuntu twose ibyamaneko reka nguhe nk'urugero hari ibintu Joel mu kanya avuze azakora so ntekereza ko azabifashwamo n'Imana kuko ni ibintu bizasaba ko abikora ariko afite ibimenyetso bifatika simusiga atari amakuru agendeyeho y'abantu n'ubu ndabifite ahubwo nuko isaha y'Imana ubundi abantu bakora bene ibyo bintu mvuze bari mu madini uri perezida wa korali uri dirija uri pasiteri ahantu barakubaha reka uratinyitse uri bishop ukaba ufite amahabara ukaba wiri gusabana ugira gute njyewe umva iminsi igeze kuri 38 hasigaye ibiri barabona iminsi igisambira baza ni 40 bageze kuwa 38 40 ni yuzura rero mwitege ntekereza ko arabifite byinshi yabinyeretse muri telefone arabifite kandi n'icyatumye abivuga gutya suko icy'ingenzi yifuza gushyira abantu hanze nuko ashaka ko abantu bahinduka bakamenya Kristo bagakizwa kuko gukizwa ni intambara ya buri munsi so yambajije ku kintu cya maneko ngo abantu bagira usibyo nuko abapasiteri ngo bagira za maneko ngo hari hasigaye ikintu kimeze nka terrorisme mu itorero pasiteri n'cyakaza gakanga cyangwa umukristo cyangwa undi muntu ngewe ngo ndi na maneko ngo hirya usibyo naho umwe imbere mu itorero ngo afite ahantu reporting ibintu nk'ibyo hanyuma ziriya zo mu itorero zikuki mu hande kumenya bakana biriyengira ngo ni nkuko waba ufite umushinga warashinze ka business kawe ugashyiraho amakamera kavuga ati atazagira unjya noneho nayo nifashe ngo yo nama kamera ni kamera nkuko naburiya n'abadirecteur b'ikigo bafite abanyeshuri bamuho dukuru atazagira umuhirika ku ntebe so muri make rero nuko nabivugaho hanyuma rero turadukamera izo kamera ubona nta ruhare zigira mu gubiba amatiku n'amacakubiri mu itorero of course kuko ntago iteka ko kamera ishobora gupfa ijisho ishobora gupfa ijisho nta nubwo ziba zinizewe ubuziranenge bwazo lens yazo ntabwo bafite ubuziranenge umuntu ushobora nimba hari kamera ihari ikaba ifite icyipfa n'uwo wayitumyeho kuneka ihita ikunekera nyine izajya amakuru ayisenya kwakiraza bati namubonye akora mu kibo namubonye cyangwa se namubonye ashimashima inkumi urumva ibintu nk'ibyo so kamera nazo ni ugupima ubuziranenge bwazo kuko ariko mu by'ukuri nimba dukorera Imana kuki tudasenga Imana ngo tuyobore nimba tuvuga ko iyo dusenga yo mu ijuru ari Imana ivuga ikora kandi ireba kuki taguhishurira
ibiri kubera mu itorero inakugira inama si icyo gukora kuruta gushyiraho za maneko z'abantu bazakubeshya itorero risenyuke bakeneye kwikundwakaza bakeneye kwikundwakaza nawe ubwawe usenyuke amakuru bazakuzanira ndakubwiza ukuri icyambere azagukorera nuko azasenya itorero nawe ubwawe ugasenyuka nicyo nshaka kuvuga ahubwo wenda buryo twavuze byinshi kandi buriya buri wese yumva ibye ahubwo twibaze hakorwa iki rero kugira ngo tuze no kuba ahari niko nekereza nibonera ibyo turi kwibaza turi mu mwanzuro hakorwa iki ngiye cyo mbona cyakorwa rero ndakora ku mpande zombi yego abakristu bene data bizeye kristo muve ku bantu bihindukirira imana abantu bahindukirire kristo bari guhindukira bifuze kumenya imana kuruta kumenya abantu dufite indwara z'amazina hari indwara z'amazina kuko ikintu umuntu akivuze nta zina afite ndavuga mu mazina ariho azwi yo mu nsengero ntabwo byemerwa kuko bakeneye ko bivugwa n'izina runaka umuntu ufite izina runaka rero bakristo mudukurikiye mwifuze kumenya kristo kuza kumenya abantu muhindukirire ibyanditswe byera musome bibiliya musebe ku giti cyanyu cyane ko ubukristo ari ikinege ntabwo ubukristo ari ikintu cy'irusange ubukristo ni ikinege kubufite kandi umuntu abufite ni umutungo agendana yumvamo adasaba ko abandi babyemera cyangwa yemezwa n'abandi rero nshuti ya icyambere abantu bahindukirire kristo bahindukirire kumenya imana ntibabuze guterana ntibabuze kujya mu rusengero no kugira abashumba n'ababyeyi barigisha n'ibyo ariko mwongere mugaruke mu gikari muhindukirire imana icyo ni kimwe icya kabiri bashumba babyeyi bantu twubaha ibyo mukora bitari byiza muzabibazwa muhindukire mwigisha abantu kristo uko ari si nko kwigisha amadini yanyu murimo mwigisha kristo umwigisha kristo uko ari ubwe ni umwuzuro aruzuye kumuvuga uko ari yifitiye ibirungo nagakeneye kumusiga ugira utuntu umusiga ku ruhande n'umuvuga uko ari wa mubyeyi we dore mbivuze ngano kungana nibwo bizagira umusaruro nubwiza abantu kuri bizatuma nayo matonde ukeneye uzabona ko uzabwije ukuri abashumba bigisha inama neza n'inama nazo zihindukire zumvira ababyeyi yumvira abashumba ariko bahindukiye na kristo nk'uko mwene data abikonkuriwe ndumva nta byinshi nabivugaho byinshi twabivuze icy'ingenzi ni uko tumenya ko yesu kristo ari we nzira ukuri akaba n'ubugingo abakristo mbere yo gukurikira umuntu mbere yo kugira ibindi abanze bakurikire kristo ikindi bamenye ukuri bagira igihe cyo gusoma bibiliya kandi bagira igihe cyo gusenga kugira ngo bayoborwe n'umwuka wera bibiliya avuga ngo igihe kirageze kandi kirasohoye ngo abasenga data bamusengere mu kuri no mu mwuka iri jambo rirakomeye gusengera imana mu kuri no mu mwuka abantu dukunda mu mwuka kubera ko ari mu munyenga ariko mu kuri rimwe na rimwe ntitugukoreho kuko kuri kuraryana kuri kurababaza so imana y'amahoro rero iduha imbaraga kandi yongere gukomeza itorero ariko ndashaka kubabwira ngo ikizasenyuka ni amadini si itorero kuko biravuga ngo itorero ni irya kristo kandi ryubakiye kuri we ngo amarembo y'ikuzimu naho yazikuka ntazashobora kurirwanya ntabwo azarisenya kandi urufatiro rw'imana ruracyariho rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Turakoze cyane pastor ngira ngo wenda twahita twakira na Evangeliste Eliane nawe tugenda tugana ku musozo akagira icyo atubwira nka recommendation ashobora gutanga. Ntabwo ndi buvuge byinshi kuko n'ubundi nasaga n'uwari watanze umwanzuro ariko reka nongera akantu gato kavuga ngo dukorere isi nk'abazayivamo dukorere n'ijuru nk'abazarijyamo tumenye ninde waduhamagaye niba uzi ko wahamagawe na Joel witabe Joel niba uzi ko wahamagawe na Eliane witabe Eliane njya mbabazwa niyo tugiye guhamba umuntu wapfuye bakagenda bavuga ngo yitabye Imana uwitabye Imana n'igihe ukiri muzima urimo unakora ibyo ishaka ntabwo uwitabye Imana ari uwapfuye utagifite imirimo n'imwe ajya kuyikorera iyo ugeze ikuzimu ntuhinga ntuvoma ntusenga ntukiranuka ariko iyo ukiri ku isi ibyo byose urabikora so nitaba Imana ngifite umwuka muzima ngihumeka nitaba Imana nkiri Eliane muzima wa wundi uzanakora icyaha mukamenya ko nakoze icyo papa wampamagaye yanga nasoza rero mbwira abantu ngo itaba Imana ukiri muzima witegereza kuzabeshya abantu ko witabye Imana wapfuye. Murakoze. Nanjye ndicyo navuga nuko Bibiliya iravuga ngo mushakashake uko mwamenya icyo mwamashima
hanyuma icyo umwami ashima ni iki, ni byinshi cyane ariko harimo kumumenya, kumuhishurirwa ndetse no kumenya icyo akunda, kumubwiza ukuri. Hari igihe abantu babeshyanya hagati yabo, ugasanga nimba ari dirija ari kumwe n'umuyobozi we perezida, bari gusenga Imana mu cyumba kimwe, bari guhamagara Imana, cyangwa n'abaririmbyi runaka, cyangwa ni mu itorero runaka, mugasenga usengera mugenzi wawe. Muri uwo mwanya wo kuvuga wenda pasiteri yavuga ngo mufate ibiganza umusengere, ukamusengera ariko umutima wawe utabohotse, ukamwatura amagambo meza ariko mu mutima wawe hari icyo umukinzi. Ugasanga rero hari ubwo bwoko bw'uburyarya cyangwa se kubeshyana kuba kuri mu itorero. Ibyo biranarenga, ugasanga urimo uranabeshya Imana, kuko Imana izi ukuri kuri mu mutima w'umuntu. Biravuga ngo Yesu ntiyarakeneye kubwirwa ntiyarakeneye kumva abantu, ntiyarakeneye kubwirwa iby'abantu, yarazi biri mu bantu, niko Bibiliya ivuga. Hanyuma mu gitabo cy'umuhanuzi Malaki ibice 3:13 aravuga Uwiteka aza kurondora imitima y'abantu akabona ko bayibeshya cyangwa se babeshya Uwiteka. Haravuga ngo amagambo mwamvuze yarakomeye cyane, ngo ni Uwiteka Imana ivuga. Abantu baricaye bavuga Imana, ariko Imana bite byayo, Imana irabareba. Abantu bareke kubeshyanya mu nsengero, muganire mubwizanye ukuri, kandi murusheho guhishurirwa, murusheho kumenya Kristo. Kumumenya n'iby'igiciro gikomeye, niko Dominique yaririmbye, kandi kumenya nibwo buzima, niho ubaye umukristo wanyawe, guhishurirwa icyo Kristo yaje gukorera inyoko muntu. Kumumenya Kristo nicyo gikomeye cyane kuruta ibindi. Ngira ngo Jo nawe hari icyo ushobora kuvuga tugana ku misozo. Yes, murakoze cyane, nta kindi mfite cyo kongeraho kuko ninjye wabanjirije gutanga umwanzuro. Reka rero tubashimire cyane, mvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, ibahereze umugisha kubw'umwanya wanyu mwaduhaye, maze mukemera kuganiriza abantu, mukabahugura, tukaganira ibintu byinshi. Namwe abumva kandi nta muntu twashaka kuvuga, nta dini twashaka kuvuga runaka, ahubwo twavugaga muri rusange. Ngira ngo namwe commentaire zanyu tuzajya tugenda tuzigenderaho, tuzakora n'ibindi biganiro byinshi bitandukanye, kuko nabonye uburyo bwo kungurana ibitekerezo n'ibintu byiza kandi bigera kure. Turabashimiye rero kuba mwari mukurikiye iki kiganiro. Bye bye, Imana ibahe umugisha. Twakomeza dusenga.